Ibyiza kwimwese mwese mu kwikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa mbere ahazwi nka Kinyoni, umumotari yagonze imodoka yitwaye abagenzi yavaga Kamonyi yerekeza i Kigali, umumotari ahita ahasiga ubuzima. Icyo nabonye cyo kuyi impanuka ibaye, motari yasinzire ntabwo yaruraga. Abanza imodoka yari iturutse ruguru araza agonga iriya modoka, umumotari niba yigonze ntabwo imodoka ariyo mugonze. Umugenzi we yari ahetse, yari yamubonye, yari yabibonye ahita asimba yikubita hasi. N'abaturage bakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka w'u Rwanda na Uganda baravuga ko babangamirwa no guhabwa amasaha atatu gusa ngo be bavuye mu muhanda, abashireho bakiri mu nzira bakamburwa ibyo bafite ndetse bakanafungwa. Kuva kuri Majerwa, amara kuva kuri Majerwa, ukagera hariya muri gare, ukamara amasaha abiri imodoka utari wayibona. Ya masaha bagoye ku gipapuro akaba ararangiye. Barangiza ibintu byawe bakabijana, bakanagufunga, bakanagucana amande. Icyavuga cyacu ni uko baduha umunsi wose. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Eva afatanyije na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguye ko tuyahere mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo, aho hatangijwe ubukangurambaga bwo kurwanya inzoga z'inkorano ndetse n'ibiyobyabwenge mu rwego rwo kwirinda amakimbirane akomeje kugaragara muri ako karere. Byinshi kuri inkuru na Mahoro Samson. Aha ni mu karere ka Ruhango, ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango bufatanyije n'inzego z'amatorero n'amadini ndetse n'inzego z'umutekano zo muri aka karere ka Ruhango babyukiye mu gikorwa cyo kwamagana ibiyobyabwenge mu rubyiruko, cyane cyane birimo inzoga, tabi ndetse n'ibindi. Ubukangurambaga bwo kwamagana ibiyobyabwenge bikoreshwa n'urubyiruko bumaze icyumweru muri aka karere ka Ruhango bukorwa, ariko cyane cyane bugakorwa hifashishijwe amatorero n'amadini yagiye yigisha abantu kureka ibiyobyabwenge kuko ngo nta kamaro na gato bigira, ahubwo byangiza umubiri w'umuntu. Bavuga ko ngo amaze iminsi hagaragara rumwe mu rubyiruko unze gukoresha ibiyobyabwenge cyane cyane banywa itabi, abandi nabo bakanywa inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge, ibikunze ngo kubangiriza ubuzima bwabo ndetse ariko bikanabagiraho n'ingaruka zitandukanye zirimo izo kuva mu ishuri, gukora amakosa ya hato na hato, ibituma akenshi na kenshi bafatwa n'inzego z'umutekano, ubundi ngo bagafungwa cyangwa se ngo bagakorwa kuri ibyaha ndengakamere baba bakoreshejwe no kubera kunywa ibiyobyabwenge. Inzoga mbonye ari icyaha kandi igumya kunyobya, singira ikintu ngeraho, ariko kuri ino saha inzoga ndayiretse. Ko abantu bandushije intera kubera inzoga mbona ari icyaha. Igihe nakoreye amafaranga nakoreye igihe kinini ariko ntacyo byamariye. Umwanzuro wo kureka inzoga n'ibyo byose bibi byose mbivuyemo. Ingaruka ni nyinshi cyane. Urugero, uri umukobwa ugiye uyenda mu cyaha cy'ubusambanyi, usanga nyine udindije ejo hawe hazaza. Ingaruka ya mbere, nacikije amashuri yanjye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ubungubu nyine hari aho umuntu yakwinjira, ari naho nakwinjira njyewe nyine. Inama nabagira nuko icya mbere bareka ni agashungo. Acidishoni Hategekimana Joseph ubarizwa mu itorero rya AR Paruwasi ya Ruhango avuga ko ngo intego bihaye ari uyo kugira ngo bamagane ibiyobyabwenge mu rubyiruko, ndetse ngo iki gikorwa ngo gisanzwe kibaho ariko ngo akabona yuko ngo gisanzwe gitanga n'umusaruro, yuko ngo hari bamwe na bamwe mu rubyiruko bareka gukomeza kunywa ibiyobyabwenge, ndetse ngo hari n'abandi bo mu miryango babikoreshaga bakagirana amakimbirane mu miryango, kuri ubu ngo byarahagaze. Ikindi ababifata baragera mu ngo bakarwana nabo bashakanye, bakadurumbanya ibintu, abandi bakagenda bakagurisha imitungo yabo, abandi bana bagata ishuri. Iyo bataye ishuri rero tuba turimo duhomba urubyiruko rw'ejo, kandi ubwo tubona amaboko y'u Rwanda turifuza rero ko hamwe n'iki giterane Imana idufasha kugira ngo bose babisohokemo, abataye ishuri barisubiremo, abasenye ingo bazisubiremo, abazana akaduruvayo muri sosiyete mu muryango nyarwanda, abo bose bikurweho maze tubone umuryango nyarwanda. Umuyobozi uhagarariye polisi muri aka karere ka Ruhango aganira na bamwe mu baturage avuga ko iyo umuntu wese akoresheje ibiyobyabwenge bikamurusha imbaraga, bikunze kumuta mu makosa ya hato na hato, ubundi ngo bikamugiraho ingaruka zirimo nk'izo gufungwa cyangwa se kujyanwa mu manza zitari ziteganyijwe. Kandi muri bibiliya handitsemo ko roho nzima iturahera itura mu mubiri muzima.
umugabo unwa ibiyobyabwenge nta ntege agira sibyo mu kubikumira mu gukumira bya byaha rero dukumira bya biyobyabwenge duhere ku rumogi kanyanga ibyo bindi byose mwahisemo neza iyo wamaganye ibiyobyabwenge n'amakimbirane mu ngo abarangiye sibyo uko ibiyobyabwenge bigutera kujya uta umurongo ukajya mu byo utateganyaga gukora umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imirimo myiza y'abaturage muri aka karere Mukangenza Alfonsina aganira n'itangazamakuru yashimiye cyane cyane ubukangurambaga bwabaye ku bufatanye bw'amatorero n'amadini ndetse n'inzego z'umutekano z'aka karere ka Ruhango zakomeje gushishikariza uru rubyiruko kureka gukomeza gukoresha ibiyobyabwenge akavuga ko ngo iki gikorwa gikunze gutanga umusaruro mwinshi ariko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere Ruhango bazakomeza nabo ngo gufatanya maze ngo bakomeze gukora ubukangurambaga bwo kurwanya ibiyobyabwenge n'inzira ibahesheje ishema n'inzira ibahesheje icyubahiro n'inzira tubabonamo indangagaciro nziza z'abanyarwanda niyo mpamvu tubasaba ngo n'abandi bose batari muri izo nzira nziza mubabere urugero rwo kugira ngo bagaruke koko bajye mu nzira nziza babashe kuba bareka inzira mbi rero turabashimiye cyane ariko icyo tubasaba nuko tuzakomeza gufatanya ari aba bahisemo inzira nziza tukaba hafi ndetse no hanze harushyare abandi batabashije no kuza muri iki giteraniro ni umukoro wacu rero tugomba kubasanga tugomba kubegera muri aka karere ka Ruhango hakunze kumvikana amakimbirane atandukanye kunze no kuvamo impfu zitunguranye ariko usanga kenshi na kenshi aya makimbirane akunze guterwa n'ubusinzi bukabije cyane cyane kuri bamwe babakoresheje ibiyobyabwenge birimo cyane cyane nko kunywa inzoga nyinshi ibikunze kubyara ubusinzi bukabije maze bigateza n'amakimbirane mu muryango kuri ubu intego y'ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango barifuza ko nta rugo rwakomeza kugirana amakimbirane ahubwo bakifuza ko babona umuturage w'aka karere ka Ruhango akataje mu bikorwa by'iterambere iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ruhango mu ntara ya Majyepfo koze mugenzi wacu Mahoro Samson hamakuru twabateguye kati yakomeze kwitangazo riturutse mu biro bya ministri w'intebe aho rigira riti ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo 112 ashingiye kandi ku itegeko nimero 14 akarongo 2013 ryo kuwa 25 werurwe umwaka wa 2013 rigena imitunganyirize n'imikorere by'intara cyane cyane mu ngingo yaryo ya 9 none kwa 2028 kanama umwaka wa 2023 nyakuba perezida wa Repubulika yavanye mu kazi abayobozi bakurikira Bwana François Habitegeko wari guverineri w'intara y'Iburengerazuba na Madame Esperance Mukamana wari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka bikorewe i Kigali kwa 2028 kanama umwaka wa 2023 mu izina rya nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame iri tangazo rikaba ryashyizweho umukono na Dr. Edouard Ngirente Ministri w'Intebe reka tuite twerekeza mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo abaturage bari kuvuga ko bahangayikishijwe n'amazu ya leta ngo batagikoreramo none kuri ubu ukabusanga aya mazu yarahindutse indiri y'abajura bagasaba ko ababishinzwe babikurikirana ni mugiye kuranye bw'ubuyobozi bw'akarere bwemeza ko hizi inyubako zihari ariko ngo bagiye kubiha umurongo byinshi kuri iyi nkuru n'umuyange Jean Baptiste mu bice bitandukanye usanga hagaragara inyubako bivugwa ko ari za leta ariko mu byukuri wakwitegereza ugasanga nta gikorwa na kimwe zikorerwamo ahubwo ko iminsi ishira ukabona zirushaho kugenda zangirika iyi nyubako nayo nimwe muri zo iherereye mu murenge wa Kabarore abahaturiye bavuga ko ngo yaho zikoreramo umwarimu sako ariko kuri ubu bikorwa byose byamaze kwimurwamo ubwo rero n'ubundi iyi nyubako yaho zari ya leta iza kwimuka ijya ku muhanda ubwo rero ahubwo bakabaye wenda bagira ikindi bahakorera cyangwa se bakahasenya bashobora kuyaha ba rwiyemezamirimo bakayakoresha cyangwa se bagafata ikindi cyemezo bakavuga ati mwari musako aho wakoreraga tuhashyize inzu z'abaturage bagomba ku
nyine bagafata icyemezo nk'abayobozi. Hari abaturage baba ku gasozi batagira aho batuye. Noneho rero nk'aya mazu bashobora kuvuga bati nta kintu akora, nta kugira ngo abindiriza ibirara yagira ate yafasha abo baturage bameze gutyo. Bavuga ati umuturage tumucumbikiye ahangaha, nubwo hakoze hahoze hakorerwa ibi ariko hari abaturage bahatuye. Bakomeza bavuga ko ngo iyi nyubako baheruka icumbitsemo abadaso, ariko kuri ubu ngo ntibazi niba bakibamo, gusa ukihahinguka ukubitwa n'umwuka mubi. Wakwitegereza neza umuntu kuhari ndetse n'umwandu uhari, ukabona ko nta muntu waba uba muri iyi nyubako. Gusa naherutse mbona hacumbitsemo abadaso, ariko sinzi niba bakirimo cyangwa niba baravuyemo. Ziteza umwanda muri make y'ubona nta gahunda, uducurama turanuka, abanyamuhanda barabyumva, mbega ubureba nta kintu byataye gahunda. Uko biri kose hari umwanda n'amatuwarete yaho, ubu bibona ko hafite umwanda nta muntu uhitayeho, kandi koko nta muntu wahitaho kubera ko nta gikorwa gihari, nta gikorwa kigaragara kihakorerwa. Ubundi amazu adakora uko byagenda kose aba afite umwanda. Abaturage bakomeza kwemeza ko izi nyubako aho usanga zigaragara ahanini ngo bitewe n'uko nta uzikurikirana zigira, usanga zarahindutse indiri y'ubujura ndetse n'ubusambanyi, bityo bagasaba abazifite mu nshingano kuba bagira icyo bakora. Hegereye umujyi, kandi ubundi umujyi ukunda kugira ibirara ukagira indayi, ibyo byose ntago babona hari inzu zimeze gutya ngo bananirwe kuzitahamo. Abayobozi nyine bubwabo bakabaye bafata umwanzuro bakavuga bati aya mazu n'ubundi akora ubusa adafite abantu bayabamo, reka tuyaha abaturage batagira aho baba kandi barahari, cyangwa tuyasenye tuhashyira ibindi bikorwa bishoboke. Ibikorwa remezo bikenewe ni byinshi, aho kugira ngo biteze umwanda babisenya hagakorerwa ibindi. Meya w'akarere ka Gasibo Gasana Richard avuga ko aya mazu aho agaragara mu bice bitandukanye bagomba kuyasana, ayo bidashoboka ngo bakayashyira ku isoko. Twatangiye gukora ibarura ry'amazu ya leta agaragara ko ashaje, ayo dushobora gusana turayasana, ayo tudashoboye gusana turayagurisha, tuyagurishe kugira ngo abikorera bayagure banayabyaza umusaruro abinjirize imari. Amazi 1040 yatangazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imiturire adakoreshwa, mu gihe amazi 181 muri aya agaragara mu ntara y'Iburasirazuba, naho amazu ya leta barurwa yose hamwe na amazu 1947,937. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Abaturage bo mu karere ka Burera bakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka w'u Rwanda na Uganda baravuga ko babangamirwa no guhabwa amasaha 3 gusa wae bavuye mu muhanda bagejeje n'ibicuruzwa byabo aho bigomba kuba biri, ngufashwe nyuma y'ayo masaha agafungwa cyangwa se akakwa n'ibyo yari afite. Byinshi kuri inkuru na Gaston Irembere. Aba baturage baravuga ko bava kurangura ibicuruzwa binyuranye mu gihugu cya Uganda bakanyura ku mupaka wa Cyanika bahagira bagatanga imisoro basabwa yose, gusa ngo babangamirwa no kuba bahabwa igihe kitarenze amasaha 3 yonyine cyo kuba batakiri mu mihanda bagejeje ibicuruzwa byabaho bigomba kujya. Ibintu aba baturage bavuga ko amasaha 3 bahabwa ari igihe gito cyane, dore ko ngo ayo masaha ashira abenshi bakiri mu mihanda bataha, maze bigatuma bafatwa bakamburwa ibicuruzwa byabonetse bakanafungwa. Ibintu aba baturage bavuga ko icyo ari ikibazo kibabangamiye cyane kandi kibateza ibihombo bikomeye. Ikibazo duhura na cyo ni kijanye n'ibisoreshwa ku mupaka, kuko baguhaye dekarasiyo warangiza bakagushyiraho amasaha 3. Amasaha 3 waza wagera mu nzira ukabura imodoka, wagera kuri polisi aho bitaga ku mazi bakakwandikiraho checking point aho bitaga mu kidamu, none wagera mu gahunga wenda amasaha 3 gabaga narenze nagaga nashitsemo kimwe bakavuga bati ibi bintu bishobora kuba ari ibindi bya kabiri, nagadore babicekinze warangiza ibintu byawe bakabijana bakanagufunga bakanaguca n'amande. Iki kibazo kuva abafungura umupaka cyangwa nahise ubwo twese bakimara gufunga umupaka twese twumva kuko tugiye kuva mu bintu bya magendu tukajya turazana ibintu biciye mu mupaka bifite declaration. Ubwo niho barangije rero twakozeho icyumweru kimwe ikindi batangiye kuja baraduhiga guco. Ikintu cy'amasaha 3 kiratubangamira, ushobora kuva kuri Majero wamara kuva kuri Majero ukagera hariya muri gare ukamara amasaha 2 imodoka utari wayibona, ya masaha baguhaye ku gipapuro akaba ararangiye. Kubera ingaruka ndetse n'ibihombo bahura nabyo biterwa n'igihe gito cy'amasaha 3 gusa bahabwa ngo babe batakiri mu mihanda bagejeje ibicuruzwa byabaho bigomba kujya, aba baturage barasaba ko bakongererwa igihe nibura bagahabwa umunsi umwe, hanyuma n'igenzura rikajya rikorwa neza kugira ngo badakomeza kubirenganiramo. Icyo kintu cya checking point
no kuba no namasaha atatu no kuri modoka byampombeje miliyoni 2 n'igice ayo nago bampombeje cumwe rukino bari no kumfunga ntangana mana ikivuza cyacu nuko baduha umunsi wose wera n'abakazajya bo bakurikirana amatariki bagakurikirana amatariki yonyine basanga ari gukoresha igipapuro cejo akaba ari bo bakurikirana dukorera ubuvugizi kadusora baze baraduha umunsi wose Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Burera buvuga kuri iki kibazo maze ku murongo wa telefone duhamagaye Nshimiyimana Jean Baptiste umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ka Burera ngo tumubaze imiterere y'iki kibazo maze aduha ubutumwa bugufi ko ari mu nama gusa ubwo twasozaga gutegura iyi nkuru yaratara tuvugisha mu gihe yagira icyo avuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha dore ko aba baturage bavuga ko hashize igihe iki kibazo bakigejeje ku karere ngo kabakorere ubuvugizi gusa ngo kugeza ubu akaba nta murongo kirahabwa Gaston Irembere BTN TV koze gasto ni rembere naho mu busabane bwahuje abayobozi ndetse n'abanyerondo mu murenge wa Kimiroro mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali abanyerondo basabye abayobozi babo kubashyiriraho amahugurwa azajya bafasha kunoza akazi kabo baboneraho no kunenga bamwe muri bagenzi babo bakomeje kwivanga n'ibisambo Ndahiro Valence Papi mu nkuru ku buryo burambuye igikorwa cyahariwe umuganura kikaba cyarateguwe n'abanyerondo mu murenge wa Kimihurura bafatikanyije n'abayobozi guturuka ku rwego rw'isibo kugera ku rwego rw'umurenge ni igikorwa cyitabiriwe n'abayobozi mu nzego zitandukanye harimo n'inzego z'umutekano zirimo police ndetse n'uhagarariye inkera gutabara ku rwego rw'akarere ka Gasabo ariko kubikora kose ikanyana n'iki udasize disipline ntabwo Just lose that. Kimihurura nigeze kuhaza ndahazi. Hari igihe abamotari bari bahagishije kwiba bashikuza abadamu ko ari wenda ari bo banyantege nke. Ariko nahaje rimwe ntabwo nongeye kugaruka bitewe n'uko ibyo nababwiye babishyize mu bikorwa. Bamwe mu banyerondo bavuga ko baterwa ipfunwe no kuba hari amajwi agejuru agaragaza bamwe mu banyerondo bagirizwa imikorere mibi ibingibi ngo bikaba byakagombye kurwanywa dore ko banasaba ko ngo abanyerondo bakagombye kuzajya bigishwa mu rwego rwo kudasebya akazi bakora akazi kirondo ni akazi keza ntabwo ari akazi abantu baca amazi nk'uko abaturage usanga bavuga ko abanyerondo bamwe ari abajura siko bimeze ntabwo ariko ari abajura akazi k'irondo tugakorana umutima ubwenge n'ibitekerezo akazi k'irondo kadutungiye imiryango kabasha kutwishyurira abana amashuri tukabasha no kubona ibibatunga ni akazi buri wese namushishikariza kuko ari akazi keza mbogamizi wenda dushobora kuba twagirira mu irondo mu kazi dukora ni ibisambo ariko nabyo tugerageza kubirwanya mu mbaraga dufite inama nabagira bose cyane cyane akazi twose dukora cyangwa mu mibereho yose ni discipline imyitwarire iyo wagerageje kutitwara neza mu kazi kose ntabwo ushobora kugera ku nshingano zawe cya mbere ni ukubaha abakuyobora kumva amabwiriza baguha Ndanga Patrice umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimihurura ashimirira irondo ry'umwuga uruhare rugira mu gucunga umutekano baje kuganuzanya burya n'abaganuzanya baganuzanya ibyo bagezeho biha intego iyo ntego bayigeraho bakareba umusaruro bagezeho bakaganuza abatarabashije kweza barumbije cyangwa se batabonye uko bahinga bagafata n'ingamba z'umwaka utaha icyo bagiye gukora natwe rero muri ubu busabane tujemo ari busabane bw'umuganura no kureba ibyiza twagezeho hanyuma tugafata n'ingamba y'uburyo tugiye kurushaho kubigira byiza cyane naho nta rusaku zumva ntabwo uzasanga hari umwanda ibyo ngibyo rero
mvugo yanyu yabaye ingiro niyo mpamvu twicaye ahangara kandi rero tutavuze byinshi iri rondo rya Kimihurura buriya ni mu bishobora muzasabe n'andi marondo hirya azaze kwigira hano uburyo batunganya ibyumba byabo n'inzu zabo. Retired Lieutenant Kabera umuhuza bikorwa w'irondo ku rwego rw'umurenge wa Kimihurura aragaruka kwibanga nk'uyu murenge bakoresheje kugira ngo iri rondo rikore mu buryo bwa ntamake. Icyo twishimira mu buryo bwo kugira ngo batagira ibibazo muri mu miryango yabo dufite irondo shop. Irondo shop libaha ibyo kurya kwezi kwashira akishyura. Ariko nugize ikibazo gitunguranye irondo shop riramuguriza rikamuguriza amafaranga bagakorana amasezerano y'ukuntu azagenda bishyura gake gake bitabangamiye umushahara wahembwa. Ikindi abanyerondo bose baba muri ejo heza ukwizigamire bw'igihe kirambye. Abanyerondo bakimura bose baba muri ejo heza ntawe dushobora kuhagaze kandi adafite mituweli. Abagomba kuba bafite mituweli kugira ngo nagire ikibazo abashe kwivuza bitamugoye. Mbere batarabona irondo shop n'izo ngamba zitarafata mwabivuraga n'ibihe bibazo twahuraga n'ibibazo yuko ubabwira gahunda yo kuza kuri forene ugasanga ntibayubahirije akakubwira ati nari nagiye gushakisha icyo nasiga mu rugo kugira ngo ntaza mukaza mu rugo bakaburara. Dufata ingamba zo kugira irondo shop ribafasha kugira ngo basige famiye zabo zitaburaye. Ku ruhande rw'aba banyerondo basaba ko irondo ryakagombye kubyazwa umusaruro mwiza ngari kusanga bamwe batari noza bitewe n'uko badahabwa amahugurwa ahagije bagasaba ko bakagombye kuzajya bahabwa amahugurwa ahoraho mu rwego rwo kunoza akazi bakora aho kugira ngo basigwe icyasha na bamwe batanoza akazi kabo ngo dore ko umukobwa w'umwe agatukisha bose. BTN TV mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Koze mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi. Dukomeje n'andi makuru twabateguye kandi tukomeze mu ntara y'Iburengerazuba aho mu bice bimwe na bimwe bigize imirenge yo mu karere ka Rusizi hari abaturage batabaza ni nyuma y'uko ngo udafite amafaranga arenga 500 adashobora kubona ijerekani y'amazi meza ibituma banywa amazi yo mu gishanga bakavuga ko bishobora kubateza indwara hari nabo bahera basaba ubuyobozi ko bwabafasha kubona amazi ngo dore ko mu matiyo amazi adaheruka. Byinshi kuri iyi nkuru na Akimana Ernest. Aba baturage batuye ku ibarabara rya kane ndetse n'irya gatanu mu murenge wa Kamembe bavuga ko baheruka amazi mu kwezi gushize ku buryo benshi bagana ibishanga abandi bakayoboka ibinamba abafite amikoro bagatanga amafaranga arenga 500 ku ijerekani rimwe. Amazi yaravuze yabaye ikibazo ubu ngubu ingaruka abaturage bagira batuma amazi ku kadeshya ari kuri gare shyashya abanyonzi igaru bari kurizanira amafaranga 500 amakeye yakushyiramo imiyaga bari 400 umva kizaringa rukazikomeye ku baturage ara mu karyogo rera hepfo ho usanga bari no kurwana kwera abantu bose abahahuriye ugasanga ni ibibazo bikomeye ngaruka nyinshi urumva hari abahajya bagakubitwa kuko ari n'abahajya bakazamukiraho nta mazi akenshi na kenshi nk'aba mama bajyayo bajyanye n'abagabo bo babafasha kuvoma nta mama wakwitora gajyeyo nta muntu bari kumuri bumuvomere ivomero rusange narya amazi abayagiye ari igihe nk'amahirwe tujya tugira arya amazi aza mu masasa bacya saa munani za mu gitondo urumva kuyo abantu benshi babimenye biba bigoye kandi hafi ukwezi kugiye kuzura ni ukuvuga ngangaha ni ibyumweru bibiri birimo ni ukuvuga ngo ibido rimwe turi kurugura amafaranga 500 ibido rimwe 500 kandi nabwo ugashaka umunyonzi ujya kuyazana bisaba gutegereza nyine birabangamye cyane kuko urabona amazi niyo dukoresha ku bintu byose bijyanye n'amasuku noneho ku bantu bakora nk'amaresitora cyangwa se bafite nk'amabara cyangwa se amahoteli biragoye cyane ku bijyanye n'amazi kabisa. Bakaba basaba ko bahabwa amazi meza kuko ngo amatiyo yabo yarumye ntaheruka kugeramo. Ikintu cyakorwa se kereka nk'amwe mutuvugane nyine mukatubwirira kuri WhatsApp bakaba aribo baturebera kuko nimba ari ikibazo cyabaye twe ntabwo tuba tubizi twe tubona amazi nyine yabuze
nk'ubu hano mu rugo hari robine ari kubye wagira ngo ntane yahigeze kuri robine harumye harumagaye kwego turumva wende cyo mwadufasha mwadukorera ubuvugizi wenda kuri aba bayashinzwe uko hose niho bipfira haraho bayabona ari ni bayabona mu masaha ya nijoro akaza ari nijoro nabwo ntaze ku marobine yose akaza ibice yabonabo rero kugira ngo babashe kuyaduha bisaba ngo tubahe amafaranga 500,000 hari gihe umwinginga n'igihumbi rwose akavuga ati ngiyewe ntago natanga amazi mutampaye igihumbi ijerekani rimwe rwose rikagura inote y'igihumbi kuvuga ngo bagerageza kuyivugisha bakavuga ati amazi tubirimo tugahora kuri icyo kizere n'ubundi cyo kuvuga ngo babirimo ariko n'ubu ngo turategereje kuvuga ngo amazi yo ni ikibazo cyane aha ngaha kabisa ushinzwe tekinike muri Wasake mu karere ka Rusizi Emile avuga ko bitarenze none saa 9 amazi azaba yageze mu matiyo yabo kwababwiye ko amazi twayaraje ku bitaro twayashubijemo ariko ntago aratangira kwiyongera turahagera mu masaa 9 dukurikire ni umuyoboro twari twavuganye cyakora ubwo twatunganyaga iyi nkuru mu masaha ashira saa moya z'umugoroba abaturage bavuga ko nta mazi ari kuza mu matiyo yabo gahunda ya leta iteganya ko muri 2024 buri munyarwanda wese azabagerwaho n'amazi meza 100%. Akimana Ernest, BTN TV, Ikamembe mu karere ka Rusizi. Meshe n'andi makuru twabateguriye reka tuyakomeze mu kagari ka Karama ni mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali aho umubyeyi witwa Uwiragiye Delphine ari gutabariza umwana we dore ko yavukanye ubumuga ngo none ibitaro bya gisirikare bya Kanombe bikaba byaramurangaranye umwana we nawe akavukana ubumuga bw'ingingo akaba yarabyimbye n'ubugabo kuri akaba asaba ko abagira neza bamufasha akabasha kuvuza uyu mwana dore ko nta namikora agira kuko n'umugabo we yamutaye ibarushimwe bihoye Kikeve Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Uwiragiye Karima Delphine ufite ubumuga bw'ingingo avuga ko afite ikibazo cyo kuba umwana we yarabyimbye bimwe mu bice byo ku bugabo ariko kugeza kuri ubu ngubu akaba agiye kumara umwaka ataravurwa aho arasiragizwa ku bitaro bya gisirikare bya Kanombe kugira ngo abe yavurwa ntanabwirwa impamvu nyamara uburwayi bw'umwana bugenda bukura umunsi kundi kuko ubu ageze aho atagishobora no kumuheka cyangwa se kumuterura Masaka baramusuzumye banyohereza mu bitaro bikuru bya Kanombe Kanombe naho basuzuma umwana bambwira ko bazamubaga barambwira ngo ningende ntegereze bazamamagara tangije ndagenda ndategereza ariko nkabona umwana ararushaho kuremba nkakomeza kujya kwa muganga Kanombe Dr. akambwira ati nakubwiye ko nzaguhamagara nkamubwira se ko mbona umwana arembye nkomeza kujya Kanombe nkababwira umwana ararembye bamwita nyiri imodoka ugenda uvuga ko ushaka nyiri imodoka nabo n'abatwakira kuri reception bazi ko uwo muganga yitwa nyiri imodoka Dr. Alexandre nyiri imodoka wakiriye uyu mubyeyi ari na uyu mubyeyi avuga ko ari uri gukurikirana umwana we avuga ko atibuka uyu mubyeyi gusa ikibazo cye gishobora kuba cyabazwa ibitaro kuko nawe atiyumvisha impamvu atari yavurwa kuko yakira abarwayi benshi ariko ibitaro biba bizi impamvu ntago nabimenye ubuse baba iyo ntari umuntuza ntago ngenda na data z'abarwayi ntago namenya ngo waramwakiriye cyangwa se namwakiriye nkaza ku bitaro twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe ariko ntibyadukundira ku murongo wa telefone gusa uyu mubyeyi yatangaza ko yabwiwe n'abashinzwe kwakira abagana ibi bitaro ko impamvu umwana we atari yavurwa ari uko hataraboneka aho kubagirwa muri reception bampuza na dogiteri bakambwira ati ese dogiteri yakubwiye ko ntaho kubagira handa mubwira nti nkababwira nti se ntabyegeza ambwira ati ntahari ntababwira se mwantaransfere n'ahandi ko mbona umwana arembye barambwira ati n'ahandi twagutaransfere umwaka ugiye gushira kuko na transfer bampaye ya ntoza ya Kanombe yararangiye subira Masaka gufata iyindi izi Kanombe ubwo rero buraho ukwezi irangire mbona barandangaranye kuko bakabaye kuba baramuvuye byararangiye uyu mubyeyi yavuga ko abayeho ubuzima bubiwe n'uyu mwana we nyuma yo kuba yarisanze muri jenoside yakorewe abatutsi nta mubyeyi n'umwe asigaranye agakurira mu bigo byarerwagamo impfubyi yanahabwa umuryango nyuma ukaza kumwanga atangaza ko ubuzima bananyemo n'umwana we butameze neza kuko n'umugabo we babyaranye abana batatu yaje kumusiga nyuma yuko abana babiri muri batatu bari bafitanye bitabye Imana agatangaza ko uwagira umutima ufasha yamutabara ndetse agasaba minisiteri y'ubuzima kuba yamufasha muri iki kibazo akaba yabona ubuvuzi bw'umwana we kuko bugenda bukura umunsi kuwundi mbayeho nabi kuko ubu ngubu nabuze ababyeyi muri jenoside mfite imyaka 2
iwacu ntago mpazi nakuriye muri Aruferina umuryango rero wamfashe kuko haje kubaho ko badushyira mu miryango ngo turererwemo umuryango wamfashe waje kunyanga ubwo ngenda mbaho mbonye ngenda nzerera ubwo nashakanye na se w'umwana hari uburyo bwo gushakaho n'ikinga nabyo biranga tubyarana abana batatu babiri barapfa aka niko kariho ndimo ndagira ngo ndebe ko bakaramirana ko ubu nge n'umwana dufite ubumuga bw'amaboko nta kintu dushoboye gukora cy'ingufu tubayeho nyine nabi ndasaba ministeri y'ubuzima ko yampa ubufasha bwo kuvuza umwana ari nk'umuntu ari nk'umuntu ugize umutima w'impuhwe yadufasha nkaba nabasha kubona n'igishoro nkakora nkabasha gutunga umwana kuko hari bimwe mu bintu nashobora gucuruza ubuzima bugakomeza njya kubwa abantu bamfashije twagerageje kuvugana na Nkurunziza Idrissa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanombe ku murongo wa telefoni n'ibyadukundira gusa umunyamabanga nshingwabikorwa kagari ka Karama Bayinga na Pierre Claveri ku murongo wa telefoni yabwiye BTN TV ko ari mushya muri aka kagari gusa yiteguye gufasha uyu mubyeyi ariko umuntu akubwira uti gira icyo ufashe nirwaneho ibyo ngibyo ni ibintu najye tuba dushaka abaturage bose ntabwo ndabamenya ngo umenye abafite ibibazo cyangwa iki ariko umuntu agenda bamenya buhoro ukagenda agera mu baturage yego umwenda imbere azamamagare ku wa gatatu by'umwihariko twagerageje kuvugana na minisiteri y'ubuzima kuri iki kibazo cyo kuba uyu mubyeyi akeneye ko umwana we yavurwa ariko ntibyigeze bidushobokera ubwo bazagira icyo badutangariza haba minisiteri y'ubuzima ndetse n'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha ibarushimwe biwe cikeve Christian BTN TV i Kigali mugenzi wacu Keve Christian dukomeje n'andi makuru twabateguriye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ahazwi nko gukiti kinyoni habereye impanuka aho umumotari yagonze imodoka ya Jari Transport yari itwaye abagenzi uyu mumotari ahita ahasiga ubuzima Jeremy Iradukunda arakomeza Uyu mumotari ahagana saa 12 n'igice zo muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere yavaga Nyabugogo yerekeza Kamonyi aza guhura n'imodoka itwara abagenzi ya Jari Transport ivanye abagenzi ahazwi nka Bishenyi iberekeje Nyabugogo niko guhita ngo uyu mumotari asekura iyi modoka bikarangira ahasize ubuzima Aba ni bamwe mu basekirite bari bari ahangaha iyi mpanuka yabereye hazwi nka kinyoni babigarukagaho muri ubu buryo yabaye nko saa 12:37 umumotari yamanutse ruguriri yagenda depasa ariko nta binyabiziga byinshi byari birimo none azasatira mu muhanda mo hagati umushoferi amubonye arahagara ahita amukubita amatara amukubita amatara umushoferi yahagaze umumotari ahita azayinjiramo umugenzi we yari ahetse yari yamubonye yari yabibonye ahita asimba yikubita hasi umumotari nawe yari ari mu makosa kuko yari ari mu muhanda mo hagati z'ijoro hano ubwo rero n'umukobwa narindi gutegera igare hano rimujyana Nyabugogo yabaye mibirebe iyi mpanuka ijya kuba umumotari yaraturutse Nyabugogo iriya modoka yazamukaga adepansi imodoka yari iturutse ruguru araza agonga iriya modoka umumotari niba yigonze ntabwo imodoka ariyo mugonze ubwo yadepansi aga yamusanze mu ruhande rwe igikuru cyo ni uko n'umushoferi yanamugonze umushoferi yahagaze kuri uru ruhande hano gutya ahagaze umumotari araza aramugonga nta mbutiyaje ndende yari irimo kandi imodoka zirenze nk'eshanu zari ziri mu muhanda ubwo narinda ahangaha nabirebaga Ku ruhande rw'umushoferi wari utwaye imodoka avuga ko uyu mumotari ashobore kuba yari asinziriye kuko yagerageje kumucanira amatara akamuvugiriza amahoni ariko bikarangira n'ubundi amusekuye kuko byanarangiye na kasike uyu mumotari yari yambaye agamye mu birahure by'iyi modoka ya Jari Transport njyewe impanuka ijya kuba ubona ko navaga mu muhanda wa Ruyenzi Bishenyi nari mpakiye abantu nujuje moto yaturukaga Nyabugogo yerekeza igitaramo yangezeho nta n'ikintu na kimwe mbona iri ku depasse ngerageza kugabanya kuko nibwo nari ngihaguruka kuri kino cyapa cya hirya amaze gukuramo abantu ubona kuva kuri kiriya cyapa kugera hano byabereye nta metero 50 zirimo ariko moto yirukaga nta n'igare ya depasse ndagabanya yari ari mu mukono yataye umukono waza mu wanjye ndagabanya mukubita amatara nge nagize ngo urashaka no kwinjira hano ku station ngiye kumva numva araje arahuranyije
Umushoferi avuga ko abamotari bagakwiye kuzajya bagira amasaha bakorera ndetse nayo kuruhuka ngo kuko akenshi umunaniro ushobora gutuma ukora impanuka ndetse yanatuma hasiga ubuzima. Icyo nabonye cyo kuyi impanuka ibaye motari yasinzira ntabwo yaroraga, bakagombye kumenya amasaha y'akazi bakagira amasaha yo gukora bakagira nayo kuruhuka. Kuba waraye mu muhanda ukajya no gukora amanywa, iyo ni risk ishobora guteza ibibazo mu muhanda bikaba byanatuma witaba Imana. BTN TV ubwo yavaga ha uyu murambo wa nyakwigendera warujyanywe na polisi ahabugenewe, nyamara polisi ishami ryo mu muhanda bahwema gushishikariza abayobozi b'ibinyabiziga kuzajya bitonda mu gihe batwaye, ndetse ari nako na gahunda yagera y'amahoro n'ubundi igikomeje. Gusaba abaturage bavuga ko muri uyu muhanda Nyabugogo Ruyenzi ngo hakunda kubera impanuka, dore ko no ku munsi w'ejo ahazwi nka Ruriba nabwo habaye impanuka bikarangira ihitanye abagera kuri babiri. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tukomeje n'andi makuru twabateguriye kuri uyu wa mbere. Murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro ni hano mu mujyi wa Kigali, inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro irashyira kongoka, kubw'amahirwe ntihagira uhatakariza ubuzima. Jeremy Iradukunda arakomeza. Saa kumi n'ebyiri z'umugoroba kuri uyu wa mbere nibwo abaturage batuye mu kagari ka Kimo mu murenge wa Masaka bagiye kubona bakabona inzu ifashwe n'inkongi y'umuriro, ibyari birimo byose bigashya bigakongoka. Gusa bamwe mu baturage batabaye mu gihe iyi nzu yari ikimara gushya bavuga ko bishobore kuba byari bitewe na gazi. Abandi irashya bakaramura n'inkuta, ariko iyo nta n'urukuta wanaramo nazo ziri kwiturikiza. Ni ukuvuga ngo niba gazi bitewe cyangwa bikunda ariko ugumanye imboni ziri kugurumira n'ubwo iracyari kugurumira rwose, kuko nta n'ubutabazi bwabaye ibyuma bitabikizwe mu moto kuba ko ari gazi ishobora kuba biteye. Ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka Nduwayesu Alfred ahamya iby'aya makuru muri ubu buryo. Uyu muriro iyo hagize ikibazo nk'iki abaturage baratabara, tugana n'inzego z'umutekano zihamudaje kudufasha. Ibyangirikiye muri iyi nkongi y'umuriro yaje gufata iyi nzu ntago byari byakamenyekanye, gusa ariko icyo bahamya cyo nuko n'inkuta zari zigize iyi nzu ngo nazo zagendaga zihirima mu gihe inzego z'umutekano zo zari zigikomeje ubutabazi. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Jeremy Iradukunda, nawe rumwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Rwamagana rukora imodoka ruravuga ko rubangamiwe no gukorera mu nkengero z'imihanda kuko bibashyira mu bibazo, dore ko bajyanwa mu nzererezi bashinjwa gukorera mu kavuyo. Ibi babitangaje nyuma y'uko akarere ngo kabijeje kubafasha kubona aho bakorera, bakaba barategereje amaso agahera mu kirere. Fulgence Mubashankwaya arakomeza. Ni urubyiruko rukorera ibikorwa byo gukanika imodoka mu karere ka Rwamagana murenge wa Kigabiro hafi ya santire y'ubucuruzi, bavuga ko bafite ikibazo cyo kugira ubumenyi ariko bakabura aho bakorera. Nyuma y'uko babigejeje ku buyobozi bw'akarere ka Rwamagana basaba ko bashakirwa aho bakorera, bagategereza igisubizo bagaheba kuri ubu bakaba bugajwe n'ikibazo kirimo no gufatwa bakajyanwa gufungwa mu nzererezi. Baregwa guteza akajagari igikomeje gukoma mu nkokora iterambere ryabo, bagahera ko basaba ubuvugizi kugira ngo basubizwe mbere nkanjye namaze ukwezi n'icyumweru taranziti nzira ko nkorera ku muhanda dosiye bakandiko yuko ngo duteze akajagari n'umwanda imbere ya controle technique, ariko nawe wari ukubona ari byo, ariko nuko ntaho dukora ntaho twashyira izo kamyo ngo tuzihakorere, naho twakajyanye naho bakatubwira ko turi abajura turi ingegera zo kumwa. Ikindi kibazo mugomba kudukorera niryo garaje rihageze mukadushakira na pièce de rechange ziri hano hafi, kuko n'abakire turabakora pièce tukazibura kuko n'ubumenyi turabufite ibyo dukora turabizi, ariko impungenge ni ebyiri, nta pièce tugira tubona hano hafi mu karere ka Rwamagana, nta ni garaje riha. Ikintu dusaba akarere ni ukuduha aho dukorera, yaba na ngombwa bakatubwira amafaranga twatanga y'imisoro n'ibyo badusaba byose twabitanga, ariko tukabona ahantu ho gukorera. Ikibazo kirimo tubonye aho twakorera byose byacika,
nakajagari kagaragara ku mastasiyo no mu mihanda ugasanga twapakije imodoka ku ruhande ugasanga umushoferi baramwandikiye ntabwo ibyo bintu byasubira gitifa kagarara kise kuko banagerageje no kuzajya badufata bakatujyana muri transit ya kugira ngo ufate umukanishi ugende umufunge amezi atatu akaneka yarabyize kugenga byiga baragurishije umunani cyangwa babarigumye ukamufata ukamujyana muri transit akamara amezi atatu biturutse ku buyobozi aho kugira bavuga ati aba bana bazi ubwenge barakora imodoka zikajya isafari ntizigwe zikabona kontorori ahubwo twebwa bakaduhemba kudufunga ibyaba byiza byaca n'akajagari byanagabanya n'ubujura buri mu rubyiruko rwo mu karere ka Rwamagana kuko tubonye igaraje ntabwo twakwifuza ko turikoreramo twakwifuza no gushaka n'amayobozi ziri mu muhanda tungana urugo nta gice cya mekanike kirimo abayobozi barabizi ko turi ku muhanda turi benshi cyane turi benshi dukora amakamyo rero kuko tumeze twikorera amakamyo ni ibintu twize ni ibintu tuzi bya ziriya mashini nta modoka tujya dukora ngo ibure kontorore kandi nta ruswa dukoresha dukoresha ukuri rero ndumva rero mwatuvuganira n'aka gasuzuguro kari mu bakire badusuzugura abana duha n'agaciro mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu urubyiruko rufite ubumenyi batafashijwe ngo bahabwe aho bakorera twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ku murongo wa telefone ariko ntibyakunda n'ubutumwa twabandikiye iyi nkuru irinze itangazwa utarasubizwa ibivuze ko iki kibazo kigomba gukomeza gukurikiranwa kuba uru rubyiruko rwarize uyu mwuga wo gukanika imodoka babasezeranya ko bazasoza bagahabwa aho bakorera nk'abandi bose bakorera imyuga itandukanye mu gakiriro noneho bakaba barategereje bagaheba bikaba bikomeje kubashyira mu bibazo birimo no kujyanwa mu nzererezi Fulgence Mwashankwaya BTN TV mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba ari naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimiye mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves yari uri ku buhanga bw'ibyuma reka nshimiye kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda